Vive le pardon niwo mupira wambaye ni nayo ngofero wambaye indirimbo heruka gushira hanze urumwe mu bantu babayeho mu mbabazi antuka ni imwe mu nsanganyamatsiko nkoraho kuva kera ariko ubu numva noneho nkoraho ku buryo bwuzuye kuko ngenda ndushaho kuba convaincre ko imbabazi ari umuti utuma imitima y'abantu bagira amahoro ariko na societe uko amakimbirane menshi muri societe muri iriya ndirimbo muri clip sinzi na mwarabibonye twashyizemo ibintu byinshi abantu bashobora gupfa abahutazanya mu muhanda umugabo n'umugore bashwana kubera umugabo ariho aca inyuma y'umugore kandi bicaranye kubera telefone n'ibiki amakimbirane rero mu buryo butandukanye akenshi kugira ngo hoshwe imbabazi ni ngombwa ni insanganyamatsiko mbese nkora ku mutima urebye kurusha n'izindi hari n'icyaguteye gukora indirimbo ni ibyari bigezweho ku isi cyangwa ni imbabazi wahawe oya ugiye nari mfite iriya ndirimbo yari isanzweho byari bigezweho ndakeka mushaka kuvuga francophonie ahubwo nayisohoye ku munsi wa francophonie kuko ngewe indirimbo zanjye uko nzisohora nshaka the right time le moment opportun kuko indirimbo bitewe n'igihe uyisohoreye iramenyekana cyangwa ntimenyekane twebwe nk'ubu ngubu indiri muri gihe tugiye kwinjiramo cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi umuntu asohoye indirimbo y'ubukwe ntabwo ntiyamenywa donc the right time ni ngombwa cyane ku buryo rero indirimbo nari nyisanganywe audio noneho francophonie tugiye kwinjiza umunsi mpuzamahanga wavuga igifaransa ndavuga nti ya ndirimbo wayikorera clip igasohoka noneho mu buvuzi imbabazi ntawe rero nazo zirimo afite iyi ndirimbo navuze imbabazi muri rusange muri circonstances zitandukanye uko ndaririmba ngo Vive le pardon dans nos cœurs et dans notre pays, en Afrique et dans le monde. Nuvuga ngo harakaba imbabazi mu mitima yacu, mu gihugu cyacu, muri Afrika no kwisi. Hari rero aspect y'imbabazi iri à l'intérieur de nous ariko no mu gihugu cyacu évidemment nabyo birimo kandi imbabazi zose ziba ari nziza. Reka tudatinze dufate umwanya iyo ndirimbo tuyereka abadukurikiye ubundi turakomezanya na Kizito Mihigo mu kanya ku mbuga nkoranyambaga ufite ikibazo ushaka kumubaza nacyo ni karibu. Yes, vive le pardon ku isi hose ndetse no muri Afrika muri rusange kwabarira kandi ntago ari ukwibagirwa amateka ni bumwe mu butumwa Kizito Mihigo yaririmbaga muri iyo ndirimbo y'Igifaransa yagiye hanze ku munsi mpuzamahanga cyangwa ku munsi wa francophonie akaba ari kimwe mu byo yifuza ko abantu banagendera muri iki gihe tugiyemo cyo kwibuka wumva wowe ku bwawe nka Kizito imbabazi zakora gute cyangwa zakarushijeho kugaragazwa mu buhe buryo muri minsi ijana yo kwibuka n'ubwanini twita cyane ku cyumweru cy'iminsi 7 urebye kuva muri 1994 imbabazi zabaye urugendo abanyarwanda batangiye kandi zigenda zigira akamaro urabizi hari byinshi igihugu cyacu cyagiye kinyuramo kuburanisha abantu bagize uruhare muri jenoside kandi rimwe na rimwe bakababuranisha abakorewe jenoside baraho biriya byo muri gacaca kumva ayo makuru kumva ibyo byaha byakorewe abantu bacu byasabaga umutima ubabarira imbabazi rero zabayeho ku buryo iterambere mu bijyanye n'ubumwe bw'abanyarwanda n'ubwiyunge tugezeho muri iki gihe sans doute mu byo turikesha harimo n'imbabazi imitima ibabarira ikindi sinzi niba uzi ko nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi hagiyeho ibyemezo bikomeye cyane bituma abantu batihorera abantu bashaka kwihorera bumva ko ari baba ari banyamwongera bibi ibyo byose ni ibyemezo bituruka ku mutima ubabarira nkeka ko rero ari urugendo burya imbabazi ntago umuntu avuga ngo naziminuje ni ikintu numva gikenewe kuba updated buri gihe kuko cyane cyane ko iyo wakubabaje akiri aho ngaho donc umutima ugomba guhora witeguye kudepasa mu ndirimbo ndavuga ngo pardonner c'est dépasser notre nature kurenga kamere zacu muri iki cyunamo rero cyo kwibuka ku nshuro 25 jenoside yakorewe abatutsi ubutumwa ni hahandi no kuvuga ngo twibuke kuko kubabarira si ukwibagirwa ariko dufite umutima ufite tapi y'imbabazi donc byose tubisasiye imbabazi nibwo tuzozibuka mu mutuzo no mu mahoro tugiye no mu buzima busanzwe ku bwawe wari wababarira umuntu
of course iyo bavuze ku bijyanye no kubabarira mu buzima bwawe iriya kesi yuko ikomeye yari igoranye kubabarira ariko urayibabarira hari igihe kubera ko biba byemplika abandi bantu umuntu aterura oya ntuvuga amazina yego ariko umuntu yumva icyo kintu wari wakorewe ariko ukaza kukibabarira no nanjye reka duhere naho twari turi nk'umunyarwanda wacitse ku icumu rya jenoside ko kiriya gihe nari mu Rwanda nanjye mfite nahungiye i Burundi n'amaguru mfite imyaka 12 inyuma kuko nari nzi neza abishe imiryango yanjye nabo hafi yanjye nanjye nakoze urugendo icyo nakwita mu gifaransa cheminement yo kubabarira ko rero ntago ari ikintu umuntu afata nk'icyemezo ngo ahita kigeraho ni umwitozo ni cheminement n'urugendo nanjye rero nk'abanyarwanda benshi nk'abacitse ku icumu benshi nakoze iyo cheminement ku buryo ntabwo navuga ko nayiminuje ariko numva hari intambwe nateye hanyuma mu buzima busanzwe nabwo mu bintu bibabaza umutima byinshi tukiri aho ngaho umuntu wababariye yagusabye imbabazi cyangwa n'umutima wawe wabikoze muri ku bijyanye na jenoside yakorewe abatutsi biba byiza cyane iyo habaye demarshe ituruka ku rundi ruhande uwo muntu akaza gusaba imbabazi ariko ntitwabitegereza impamvu tutabitegereza kesi yakubayeho c'est bien une message uri gutanga nziza ariko reka tuvuge kuri wowe wababariye yarakwegereye cyangwa ni wowe wabikoze ahubwo gena namwegereye ni wowe wamwegereye kuko impamvu navuga ko tutabitegereza nuko imbabazi ni ikintu mbere na mbere giha amahoro uzitanze akipakurura rwa rwango cyangwa bya bitekerezo byo kwihorera yarafite mu mutima akagira amahoro nyuma yo kugira ayo mahoro ashobora guha ikaze wa muntu watinyaga gusaba imbabazi kuko buriya gusaba imbabazi nabyo n'ubutwari ntago ari umuntu wese ubishobora uwahemukiwe rero yamaze gutera iyo ntambwe kubahuka ku mutima areba uwamuhemukiye akamureba n'indoro imuha ikaze wa wundi nawe ashobora gutinyuka agatera intambwe yo guca bugufi no gusaba imbabazi je rero nk'umunyarwanda acitse ku icumu kandi umukristo kuko ibyo akenshi bifashwa n'Imana imbabazi ni inema y'Imana kuri ntago ari imbaraga z'umuntu nyuma yo kumva ko mfite ubwo bushake bwo kubabarira negereye abantu benshi twabanaga ikibeho muri Nyaruguru niho mvuka numvaga ubundi tutahura kubera amakuru nabaga bafiteho ibyo rero byaranafashije cyane mu buhamya nabo bagiye batanga bavugisha ukuri ikindi nuko nakoze turne mu magereza mu hagati y'umwaka wa 2011 na 2013 nkangurira imfungwa n'abagororwa bashinjwa jenoside kuvugisha ukuri ku byabaye kugira ngo binafashe no kubonaho imirambiri n'ibiki byose ibyo byatanze umusaruro nkuko twagiye tutubibwirwa n'inzego zitandukanye urumva rero nta kintu navuga ndusha abandi mu bijyanye n'urugendo rw'imbabazi ahubwo nanjye ndabikunda nanjye nkunda iyo cheminement urwo rugendo nkorana n'abanyarwanda bose kandi rwangombwa muri jenoside nawe wabuze abantu nabuze papa hanyuma mfite amafamiye buri ikibeho twari dufite amahirwe yo ko amafamiye y'abagaturanye les oncles les tantes mfite tante wanjye yitwa Marita wishwe n'umugabo witwa Kasire bari bafite abana 9 bose barapfuye ariko muri famille yanjye direct nabuze papa wenyine abo bose barababariye no kuvuga abishe abo bantu bose sinshaka ko imbabazi zibe ikintu kiri general kuvuga ngo I forgive buri wese wakigare buri wese na responsabilité na responsabilité ye nabanje kubabazwa cyane n'abantu bishe papa kuko nari nkiri umwana ntangiye kumumenya ariko yes numva ntuka sino narabobye ntuka nkeneye kubabarira nkeneye cyangwa nitoza kubabarira gusuba ntiharagera on sait jamais n'urugendo nkuko nkubwira n'urugendo ntabwo nshaka kuvuga ngo narababariye iryo jambo daritinya cyane kubera ko umutima w'umuntu hora uri sensible ku bintu bishobora kubaho ibyiza no kuba aneta continuel y'imbabazi yego mu buzima busanzwe rero naho wari ugiye kuhavugaho reka ne kukunigana ijambo mu buzima busanzwe vous savez professionnellement ukorana n'umuntu akaba yakwicira gahunda ukamurakarira bikaba ngombwa ko mubabarira niba uri umusore ukundana n'umuntu n'umukobwa ushobora kuvuga case nyinshi kandi njye ndashakaga imwe imuka cyane kuruta izindi okay
ntayo mbona specific gusa ni ibintu giye numva bihoraho kuri wowe abakubabariye bo ntabwo twakwirirwa tuvuga indi case nini ruti izindi sanduti ya nyakubahwa perezida wa repubulika izo mbabazi zikomeye wahawe mu buzima bwawe évidemment ziri mu mbabazi numva muri evenement hari n'izindi zishobora kujya guhura évidemment je suis pas un innocent ntabwo ndi mu marayika nanjye ndakosa nk'abandi je pense que abambabariye kenshi cyane ari ababyeyi banjye kuko ababyeyi banjye banzi mu manyanga menshi kuva nyiri umwana ariko nkuko mubivuga iri evenement nayo iri très significatif nakahe gakomeye wakundaga gukora mu bwana bwawe ababyeyi batozwaga kukubabarira kaza kenshi narazereraga narazereraga donc nakubwiye la famille ya kwa tante wanjye najyagayo ngiye gusura mes amis donc mes cousins tungana rimwe na rimwe sina nagaruke bakavuga se kucya tatashye urabazira mu cyaro twe nta na telefone yahabaga barategerezaga umuntu bagaheba bakanambwira bati wowe nubu wa mbere uzajya kurara ariko simbitegereze nahoraga nagiye kanarara rimwe na rimwe navuye nkaba niteguye gukubitwa ariko duvara n'amakosa y'abana akunze kuba rusange ufite indirimbo yawe yindi yitwa abarinzi b'amateka nayo ngira ngo ihuza cyane n'igihe tugiye kwinjiramo iyo uvuze abarinzi b'amateka uvuga abandi c'est ça en fait nashatse gutangira gusogongeza abanyarwanda ku gasekemba nzabapfundurira mu cyunamo abanyarwanda bose muri no ndirimbo mbahamagarira kuba abarinzi b'amateka iyo twibuka tuba twibuka nyine jenoside yakorewe abatutsi yanarangiye ariko tunarwanya icyatuma ayo mateka asibangana cyangwa agorekwa nagiye mbiririmba no mu zindi ndirimbo zitwa twanze gutaberwa amateka nijoro bari wariraye n'izindi aha rero nerekana ko inshingano yo kurinda amateka si ugufata intwaro ngo yarinde ahubwo ni kuba mu bavugisha ukuri ku byabaye kugira ngo ikinyoma gitsindwe ni cyo ngicyo urebye nshaka kuvuga ngira ngo kuri tekinike barakomeza no kugenda bayitwereka uko tuganira ariko wowe nk'umuhanzi cyangwa n'abahanzi bagenzi bawe uruhare rwanyu mu kurinda amateka rwagakwiye kuba uruhe exactement ni biriya nyine nukugira umusanzu w'umuhanzi mu kwibuka mbere na mbere nuguherekeza imitima ibabaye accompagner le cœur blessé nugutanga icyizere guherekeza reka ngusobanurire neza kuko buri ubuhanzi bufite speciality mu kintu cya muri biriya bita counseling indirimbo buriya niyo wayishyiramo ugatuza amagambo agaceceka amadiskuru agaceceka yagufasha kwibuka yego ariko noneho indirimbo hiyongeraho na message ishishikaza abantu ibaha icyizere noneho ikindi gikomeye ikabana document historique ishobora kubikwa izajya ifasha abantu kumenya ibyabaye kuko turirimba amateka wumvise nka mugenzi wanjye Mibirizi we noneho aranapointa akavuga ahantu Mibirizi akavuga abantu baho bapfuye amazina akavuga mu mirenge myinshi itandukanye afite indirimbo nyinshi zivuga ça c'est un travail historique umuntu yarokonesa akora nziza ku buryo rero igihangano ni n'intwaro nyine yo kurinda amateka ni byiza cyane ngira ngo urimo urakora ibitaramo iriya ndirimbo wenda turaza kwisigira abantu mu gihe turimo kuguherekeza abayumve urimo urakora ibitaramo ahantu henshi hatandukanye ubu ngubu ni kimwe mu bikorwa bizakuranga muri iki gihe tugiyemo nyuma yo kwibuka mu gihe cyo kwibuka ese na nyuma yaho uzakomeza gukora ibitaramo n'abashaka kugutumira hanze y'u Rwanda bashobora kugutumira bimeze gute ku bijyanye n'ibitaramo ndibaza ari nk'ibibazo nka bitatu hari nkubajije ibitaramo tutangira kwibuka nzambihagaritse natangiye turune muri paruwasi za Gatulika hirya no hino ariko nitugera mu kwa kane nzaba mbisubitse kugira ngo nifatanye n'abanyarwanda mu kwibuka yego aho nzajya kwibuka évidemment sinzi no babyita ibitaramo ni nka rokeyomani ni mu mihango n'umuhango wo kwibuka aho ahantu batangiye actually nagira mpite mbwira abantu batwumva
abantu bifuza ko nzajya kwifatanya nabo mu kwibuka babimbwira hakiri kare byibura mbere yo kwa kane kuko nagiye ngira ikibazo ugasanga abantu barabimbwira abura nk'iminsi ibiri noneho ugasanga amatariki aragonganye ugasanga rero par exemple niba nemereye abantu b'i Kigali ikibeho nahabura kandi ariho nkomoka abantu bakababara cyane ariko ndifuza ko abantu babimbwira hakiri kare kugira ngo mbashe kwiyorganiza. Hari ikiguzi icyo ari cyo cyose bisaba ntabwo ari ikiguzi, hashobora kuba facilitation nk'ubwo iyo mvuye hano nkagira Rutsiro imodoka yanjye ikeneye essence bashobora guparticipa kugira ngo essence iboneke, batana participe birashoboka, byose biterwa n'ubushobozi buhari ariko ntabwo ari ikiguzi. Mbere ko ninjira mu bibazo byanjye bya yego cyangwa hoya, ndashaka kukubaza ikibazo kimwe gusa. Uciye ahantu kumva abantu barimo kuvuga ngo Kizito Mihigo ni umuhanzi mwiza, ariko buriya icyatumye akora umuziki cyane ntabwo yari business cyangwa urukundo rurenze rwawo, kuko yashoboraga no kujya mu rusengero agakomeza akiririmbira nk'uko yabikoraga, ahubwo cyari igikoresho gikomeye kuri we mu kumufasha mu kwinjira muri politiki. Wababwira ngo iki? Ndamutse mbigize cyangwa actually ndabyumva ndabumva gakomeza. Qu'est-ce que tu veux? Ntacyo babwire bavuga ukuri uciye ku bantu ugasanga uri muraganira n'abantu wenda bakavuga gutyo, uganira n'abantu nabasobanurira ko bibeshya, nababwira ko en fait déjà abantu bagomba kumenya icyo bita politique icyo ari cyo. Gukora politique un homme politique ni uguharanira kujya mu buyobozi bw'igihugu kugira ngo ugire change uzana muri societe, ariko umuntu ashobora guharanira kuzana change muri societe atagiye muri politiki. Abahanzi dushobora kugira uruhare mu guhindura societe. Abahanzi burya tubarirwa mu byo bita civil society, muri societe civile, ni kuvuga les acteurs ba societe ariko batari mu nzego za leta. Buriya rero ngira ngo ahubwo abantu iyo babonye umuntu hari aho ahurira n'inzego za leta bumva ko nawe babaye umunyapolitike, kandi abanyarwanda ngira ngo baracyatinya cyane politike kubera ibintu twagiye ducamo mu mateka, kandi kenshi tukabishinja abanyapolitiki ko aribo babiduteye, ariko abantu iyo bavuze bityo baba bibeshye. Ndi umuhanzi gusa waborda sujet zitandukanye harimo na sujet za politike. Twagiye muri yego cyangwa hoya. Yego uriteguye? Kizito Mihigo yifuza kuzayobora kugira ngo atange umusanzu we mu guhindura u Rwanda. Ongera? Kizito Mihigo yifuza kuzayobora kugira ngo atange umusanzu we mu guhindura u Rwanda. Kuyobora iki? Oya, nta commentaire ziriho, ni yego cyangwa hoya kucyumva. Oya. Kizito Mihigo nta mwanya wari wose aziyamamariza mu Rwanda. Ni yego cyangwa hoya? Ongera. Kizito Mihigo nta mwanya wari wose aziyamamariza mu Rwanda. Yego. Kizito Mihigo ntiyakwandika indirimbo y'ishyaka iryo ari ryo ryose rya politiki. Oya. Kizito Mihigo afite umukunzi. Oya. Kizito Mihigo ntazasubira kuba hanze, ntiyajyayo no gukorera igitaramo. Oya, najyayo. Kizito Mihigo ntiyemerewe gusohoka igihugu. Yego. Pour l'instant. Igitaramo uzagikora gute? Byaje c'est des mesures temporaires. Kizito Mihigo ntiyakwandika indirimbo ya RPF Inkotanyi. Oya, narayanditse. Kizito Mihigo kugeza kuri ubu ngubu nta rwego na rumwe rw'ubuyobozi atangamo inama. Yego. Hargo. Byari ibyo ngibyo. Urakoze cyane. Mbere yuko tuguherekeza, sinzi niba hari ubutumwa ufite aho abantu bari badukurikiranye, by'umwihariko kugaruka no ku ndirimbo yawe Abarinzi b'Amateka tugiye kureba. Okay. Mbere na mbere ni iyi ndirimbo yanjye yatambutse ku munsi wa francophonie, iratanga ubutumwa buri humaniste kandi bureba isi yose, harimo n'abanyarwanda. Nifuza kugaruka kuri no nsanganyamatsiko yo kubabarira cyane kubera ko mu gihugu cyacu habayemo ibintu bikomeye cyane, kandi byababaje abantu ku buryo buri profond, ku buryo umuti navuga wazi ukazana amahoro mu mitima yacu ukanacimbura uruziga rw'ubugome, le cercle de la violence. Kuko iyo umuntu akubabarije ukamwihoreraho nawe akongera akakwihoreraho,
tuba turimo tunurisa le cercle de la violence ikintu rero cyiza kigacimbura urwo ruziga no kumwe muri bo ababarira ubwo nibwo butumwa nifuza gusobanurira abanyarwanda babwira ngo byaba byiza tubugize ubwacu umunyarwanda uwo ari we wese uwakubabaje ntumve ko ugomba kugira nkawe iyi ndirimbo ya kabiri yo kwibuka nta nubwo ari yo yonyine nzabaha n'izindi mu gihe cyo kwibuka ni yo kubereka ko turi kumwe abantu bakumva ko muri kiriya gihe kiba kiri très sensible igihe gikomeye kisaba imbaraga nyinshi kugira ngo umuntu agisirimonte nzaba mpari nk'umuhanzi kugira ngo mfatanye n'abandi komora imitima ndumva ari ibyo twakore kukagenda gusa hari utubazo nka tubiri nabonaga abantu barimo kwandika twaho ngaho ngo uri umuyoboke w'irihe shyaka ntaryo ntabwo mba mu ishyaka hari undi wavuze ngo mu bakobwa bahataniraga kuba nyampinga w'u Rwanda uyu mwaka ushize ubwo n'uwa n'abatowe ngo ninde wari uzi ntawe twari tuziranye n'abamenya ariko biyamamaza ngo ubwo se Clarisse Karasira ni igisore ko wavuze ko ukunda umukobwa w'igisore ni fake news actually dufite ikibazo muri iyi minsi social networks zirimo ziraprovidinga fake news kandi dufite ikibazo cy'uko abanyarwanda benshi ntago bazi kumenya source crédible d'information donc kumenya umuyoboro uvaho amakuru yizewe n'ibihuha ntibazi kubitandukanya benshi wakoze cyane kuza mwakoze kunyakira ukomeze kugira ibihe byiza cyane merci beaucoup